Minisitiri w'ubucuruzi n'inganda Professor Ingabitsinze Jean Christo mu kiganiro yagiranye n'itangazamakuru ya Radio 1 ndetse na TV 1 yatangaje inkuru ndetse yaje kubishimisha benshi mu Banyarwanda nyuma y'uko baramaze iminsi bagaragaza ikibazo kwizamuka ry'ibiciro gihato na hato ku masoko agiye atandukanye iyo mu Rwanda. Benshi babihuje n'inamba ndetse n'ibibazo bikomeje kuvugwa hirya no hino ku isi mu karere ndetse n'ikibazo cy'amapfa gikomeje kwibasira byinshi mu bihugu byo mu burasirazuba bwa Afurika by'umwihariko n'ibihugu byo mu ihembe rya Afurika. Gusa Ngabitsinze Jean Christo Stome ministri ufite ubucuruzi ndetse n'inganda mu nshingano akaba yatangaje ko ibicuruzwa bimwe na bimwe bwo mu Rwanda ndetse n'ibitunganyirizwa n'ibikorerwa mu Rwanda bigiye gukurirwaho umusoro ahanini usanzwe uzwi nka TVA akaba ari umusoro kunyongerera agaciro ndetse benshi bakaba bamwenyujwe ndetse inseko zuzura ndetse n'ibinyamuneza bigaragara ku maso yabo nyuma y'iki gikorwa cyakozwe. Kandi atangaza ko leta y'u Rwanda ifite gahunda ngari yo gukomeza gufasha abanyarwanda koroherwa n'ubuzima mu gihe ibiciro ku masoko byakomeza kugora benshi dore ko cyari ikibazo cyakomeza kugenda kigarukwaho hirya no hino. Ibi rero byaje nyuma y'uko ibiciro byagiye bizamuka bya hato na hato ndetse bikajya bizamuka mu buryo budasobanutse aho n'ubundi ministeri ifite ubucuruzi n'inganda mu nshingano Minicom yohereje banki mu bakozi bayo mu bice bigiye bitandukanye ndetse n'uturere tugiye dutandukanye aho ibi bicuruzwa bigenda abikurwa kugira ngo bige neza imizi y'ikibazo gikomeje guteza benshi mu Banyarwanda ingorane ndetse n'inzara ikomeje kugenda ivuza ubuhoha dore ko ibiribwa bikomeje kugenda kuzamuka umunsi ku munsi. Mu kiganiro na Radio 1 Professor Ngabitsinze Jean Christo akaba ari ministri wa ministeri y'ubucuruzi n'inganda akaba yatangaje ko leta yafashe icyemezo nk'iki nyuma yuko bakoze inyigo bagasanga ko ari byo bikwiye kugira ngo borohereze benshi mu Banyarwanda ariko akaba yongeyeho ko ibi bizakorwa ku bicuruzwa ndetse bitunganyirizwa ndetse n'ibihingirwa hano mu Rwanda by'umwihariko ku bijyanye n'amakawunga ndetse n'imiceri ndetse biza no mu biribwa bya mbere bikoreshwa n'abaturage benshi hirya no hino mu gihugu cy'u Rwanda mu ntara zigeze zitandukanye amajyaruguru amajyepfo burasirazuba ndetse n'uburengerazuba yewe no mu mujyi wa Kigali. Akaba ari inkuru yakiranywe yombi ndetse abaturage batangira kugenda bagaragaza ibinyamuneza dore ko Professor Ngabitsinze Jean Christo yatangaje ko ku bufatanye na Minicom ndetse na Rwanda Revenue Authority bari gukorana amasezerano ndetse n'inyandiko zizashyira iherezo kwizamuka ry'ibiciro nyuma y'uko uretse ibiribwa n'ibikomoka kuri petrol ndetse na gaze nabyo byagiye bizamuka umunsi ku munsi buri kintu cyose kikaba cyariyongereho amafaranga atagira ingano. Muri rusange ministeri ifite ubucuruzi n'inganda mu nshingano Minicom ikaba tangaza ko nibura ikigereranyo cy'ibicuruzwa byose bibarirwa ku butaka bw'u Rwanda byinshi mu bitandukanye haba ibikoreshwa mu masuku ibiribwa ndetse n'ibikoreshwa mu buryo bugiye butandukanye nibura byiyongereyeho inshuro zisaga 20%. Ibi rero akaba ari ibiciro biteye impungenge dore ko ari naho byagendaga bivugwa ko bimwe mu biribwa byagiye byongera ndetse bikagiraho byikuba akabiri. Iki ni kibazo rero cyagiye kigaragazwa na benshi nyuma y'uko ndetse biza gukomera nyuma y'uko ku mugabane w'Uburayi haratangiye kuvugwa intambara ndetse bigaragaza ko Leta Zunze Ubumwe za Amerika ndetse n'ubumwe bw'Uburayi byatangiye gufatira igihugu cy'Uburusiya ibihano ndetse ubucuruzi mpuzamahanga busa nkaho bwakomwe mu nkokora ndetse ibintu bikomeza kugenda abizamba. Impamvu ni uko iki gihugu cy'Uburusiya cyafatiye ibihano cyoherezaga petrol gaz ndetse n'ibiyikomokaho by'umwihariko n'ibinyameke mu bice bijye bitandukanye no ku mugabane wa Afrika bikaba byaratumye rero amasoko ahagarara hirya no hino ndetse benshi mu bacuruzi batangira kwigiza ankana dore ko ubucuruzi mpuzamahanga busa nkaho bwakomwe mu nkokora ndetse ibintu bigakomeza kugenda abizamba umunsi ku munsi. Igiciro cyo kwiyongera kungana na 20% bikaba bitarashimishije abaturage kenshi dore ko mu nzinduko zigiye zitandukanye kwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame yagiye agira mu bice bigiye bitandukanye iki kibazo cyakomezaga kugenda kigarukwaho ndetse n'abadepite mu nteko ishinga amategeko bafite inshingano ndetse bahawe inshingano yo kurebera ndetse no kuvugira abaturage hirya no hino nabo bakomezaga gushyikiriza inteko ishinga amategeko y'u Rwanda imitwe yombi umutwe w'abasenateri ndetse n'abadepite by'iki kibazo cyikomeza kuzamuka ry'ibicuruzwa ndetse n'ibikenerwa byibanze ku baturage benshi bagize igihugu cy'u Rwanda. N'umusoro n'ubundi ungana na 18% abasobanukiwe ibijyanye n'ikorwa ry'imisoro ndetse akaba ari umusoro wakwa umuguzi wa nyuma uzwi nka final customer akaba ari ibintu n'ubundi bikomeje rero kugenda byimishimirwa n'abatari bake mu gihugu cy'u Rwanda muri rusange dore ko ibijyanye n'amafaranga
amafunguro byasaga ngaho biri kubabera imbogamizi ndetse byasaga ngaho biri kwitambika iterambere rya benshi muri rusange. Miniko mukandi yatangaje iby'ikibazo kizamuka ry'ibirayi ndetse itinemerera ndetse ibonera no gutangariza abanyarwanda muri rusange ko yohereje inzobere zabo imusanze ahafatwa nk'igicumbi cy'ibirayi mu gihugu cy'u Rwanda by'umwihariko mu murenge wa Kinigi. Boherejeyo benshi mu bakozi b'inzobere ndetse bafite inshingano ndetse n'ubunararibonye mu gukomeza gukurikirana ndetse no kugenzura ibijyanye n'ibiribwa. Dore ko ikibazo cy'ibirayi nacyo gikomeje kuvugisha abatari bake by'umwihariko mu karere ka Musanze aho ibiciro byazamutse bigatumbagira, dore ko ikiro biri kuvuga ko kiri kugura amafaranga y'u Rwanda 500 uyose. N'iby'ino ministeri ya Minicom ivuga ko itumva ndetse bitumvikana ubugi ibirayi bikomeje kwikuba ndetse no kuzamuka, dore ko ari abaguzi benshi bari gushinzwa gushaka ndetse no kugondoza abaturage mu bice bigiye bitandukanye. Niba koko muri Musanze ikiro kigeze kuri 500 benshi bahise batekereza nko mu murwa mukuru w'u Rwanda Kigali cyangwa se ibindi bice bigiye bitandukanye kure ya Musanze nko mu ntara z'amajyepfo ndetse n'uburasirazuba bw'u Rwanda hatahingwa ibirayi ku bwinshi, bahise batekereza uko ibiciro byaba bihagaze. Akaba ariyo mpamvu Minicom yatangarije Radio 1 ndetse na TV 1 ko ibi biciro n'ubundi by'ibirayi byazamuwe nabyo byahagurukije Minicom ndetse bigatuma yohereza abakozi bayo b'inzobere mu karere ka Musanze by'umwihariko mu murenge wa Kinigi igicumbi cy'ibirayi mu Rwanda hose mu gukomeza kugenzwa ndetse no kurebera hafi impamvu nyamukuru y'ibi bicuruzwa impamvu bikomeje kugenda byiyongera umunsi ku munsi mu karere ka Musanze. Kandi iki kibazo mbere yuko Minicom igihagurukira abaturage benshi bari bagiye bagana n'ibitangazamakuru bikomakomeye hirya no hino mu Rwanda bagaragaza iby'iki kibazo ndetse bavuga ko ibintu birambiranye kuba ibirayi bigeze ku mafaranga y'u Rwanda asaga 500 ndetse benshi bakagaragaza ko mu gihe ubukungu bwa benshi butifashe neza bitewe n'ibikorwa bigiye bitandukanye ndetse n'uburyo byinshi mu byo bakoresha byagiye bizamuka bakagaragaza ko iyi ari imbogamizi ndetse ari iri gukoma mu nkokora amafaranga make babashije kubona akaba nayo yibasirwa n'aba bacuruzi bashinza ko ikibazo atari aho ibirayi bituruka ahubwo bishoboke ko ari ingeso zimwe na zimwe mu bacuruzi ndetse n'inganda zitunganya ndetse zitubura ibijyanye n'ibi birayi zisa nkaho zazamuye ibiciro. Ngabitsinze Jean Christophe ndetse mu biganiro yakomeje kujyana n'itangazamakuru rya Radio ndetse na TV 1 akaba yijeje abanyarwanda ko ibi leta iri kubikora ku nyungu za rubanda rusange ndetse ku neza ya rubanda nkuko yaje kuba abigarukaho, dore ko ari gutangaza ko buri kimwe gikorwa cyose ari kiba kigamije gushyira mu bikorwa gahunda ngari yo gutuma umunyarwanda aherereye hose by'umwihariko mu gihugu cy'u Rwanda yishimira kuba umunyarwanda ndetse akumva agaciro kanya koko kwitwa umunyarwanda akishimira igihugu arimo ndetse gitemba amata n'ubuki. Dore ko ikibazo cy'ibicuruzwa byo n'ibiribwa cyagikomeje kuvugisha abatari bake ariko inseko zikaba zongeye kugaragara ku maso ya benshi, dore ko Ngabitsinze Jean Christophe professeur ministre ndetse ufite Minicom nk'umuyobozi mukuru yatangaje ko mu gihe kitari cyakure bazatangira kubona umusaruro w'ibyo yatangarije ku itangazamakuru rya Radio 1 ndetse na TV 1 mu gihe azaba bamaze kuganira byeruye neza na n'umuryango cyangwa se n'ikigo gifite gishinzwe ibijyanye n'imisoro kizwi nka RRA Rwanda Revenue Authority ndetse arabizeze ko mu gihe kitarenze ukwezi ibyaya amafaranga ya TVA cyangwa se uyu musoro ku nyongera gaciro uzaba amaze gukurwa byibura bigatuma biribwa bigabanya ibiciro ku isoko nk'uko yakomeje kugenda abigarukaho.